turyamaga ku byatsi tusasaga ibyatsi n'ibirago gusa tukaryama. Kubera iki sari mwaya mpitemo kuryama ku byatsi? Nuko nta bushobozi dufite bwo kugura matora. N'abaturage baturiye Parike Nasiyonali y'Ibirunga barimo gutabaza ngo bitewe n'ikibazo cy'imibereho yabo igeraniwe. Ahanini ishingiye ku bijyanye n'inzu zigiye kubagwaho zirutwa n'ibihombokorwa, ngo nubwo bahawe umuriro w'amashanyarazi ariko inzu zikaba zitajyanye n'icyerekezo u Rwanda rugezeho, ngo dore ko banahangayikijwe no kuba abakerarugendo bajya gusura iyi parike, cyane cyane bagiye kureba ingagi, babafotorera amazu bikabatera ipfunwe, ngo kuko batemererwa gusana kandi ubuyobozi ngo bwarabijeje ko bagomba kwimurwa muri aya mazu bagashaka ahandi berekezwa, ngo none bakaba barabitegereje amaso akaba yaraheze mu kirere kugeza ubwo inzu zigiye kubagwaho. Bado tubayeho ni ukuzatwishyura amafaranga kugira ngo tukuva ko bagiye kuzaduka hano muri parike. Ariko baduha amafaranga agagena. Ntabwo nta kibazo dufite, dufite umutekano nta kibazo. Kubera amazi gahano uretse ibibazo biza bikunze guturuka ino hirya, kubera amazi hano bikunze gutambuka nta kibazo. Kandi hano bavuga ko bahaturi bavuga ko ntakongera kubaka ngo benda kwagura icanya cya parike. Kwagura parike natwe rero bagiye baratugenera wenda ngo ayo mafaranga y'inkunga gahara bibi, natwe wenda bakadusanira nk'ibi byo dukeneye natwe tukaryaho, natwe twamererwa neza kuko baragamba ngo parike urukumva ikintu kigega ca rusange ni igihugu cyose. Natwe rero nkatwe twegereye hano kunduza cyane cyane inyamaswa kuza ziratwonera, natwe mwaturwanaho bakareba uburyo ki natwe baje baraduha ku nkunga ku gasohoke mu natwe tukareba ko twarya. Usibye aba baturage batangaza ibi, twanasuye Mukarutabana Damaris, umukecuru uri mu kigero cy'imyaka 60 y'amavuko, adutangariza ko koko ikibazo cy'imibereho kibagoye cyane, dore ko we kuryama ngo ari ugukumbagara we n'abana be batatu, kuko baryama ku byatsi bakarenzaho ikirago ubundi bakiyorosa supaneti. Mubona isoko se? I'm not going to be able to do it. Nkafata kego nkakurira kuri zibuye nkagenda ngikoreye ku mwe abana nkabariyo maze nkarishira hejuru ugiye hari inyuma wasanga rakabuye nasizewe kubwiki kubwo umuyaga gwiyimvura kugira nyine bakagira bakadufasha bakareba uburyo abo buzu babukomeza umuye ntibujanwe n'umuyaga. Ese mukecuru iki nicyo gikoni? Ni igikoni canje ngiki sinone naka ninje wakiyubakiye wari uzi ko nje wakiyubakiye ngiki n'abangwa mfite utwana tungahe twese duseseragamo nkicara hano aha ngaka n'agasafuriya nkicara aha ye guco na akana kamwe kakicara kicara hano kamara kwicara hangaha rero tugashiraho agasafuriya dore ubwo akaninje wakiyubakiye. Ubu se ntabwo mugira impungenge z'uko inyamaswa zava muri parike? Dore hano ni imifuka ihakingiriye. Ni imifuka ntabwo inyamaswa ishobora kuza mu masaha y'ijoro ikabasanga amana ikaba yabagirira nabi. None se ubwo twaramenyereye iyo twumvishije imbogo zije hari abarinzi bari kurinda ibirayi tukumva bakomyagahe tuhitaga twinjira muri ya mu nzu tukabamo tukikingiranya. Waba utarahisha? Naba ntarahisha ubwo nuko nyine dushiragaho kare no gucungana n'amasaha abishiraho kare. Imbogo ziza nkasanga imbogo ari na saa 11 zishaka zaza na saa 11 zaza tusasaga ibyatsi n'ibirago gusa tukaryama. Kubera iki sari mwaya mpitemo kuryama ku byatsi? Nuko nta bushobozi dufite bwo kugura matora. Nk'abaturage naho baryama muri ubu buryo baryama ku byatsi bangana iki? None sinje ko namenya ibyanje none ubwo nabo bazi ukuntu baryamaga ntawe namenya
nje nzibyanje gusa kuri ubu buriri ubanaho nabana bangahe aha ngaha aha mpararaga turabana batatu abana batatu nawe wa kane umugabo wabaheze umugabo ntawe mfite nta no wigeze oya naramwigeze ariko noneho yarasinziriye kuri iki kibazo cy'imibereho y'abaturage baturiye iyi parike y'ibirunga twavuganye n'umuyobozi w'aka karere ka Musanze w'agateganyo Bizimana Amisi avuga ko abaturage nabo bagomba guhindura ibitekerezo ntabwo nakubwira ngo ahantu hose narahageze ariko ndabizi ko nyine dufite urabizi nawe kandi uri umunyarwanda dufite abaturage haraho abaturage baba batari muri konsensi nziza ariko niba ari gahunda za leta zo kubafasha ubushobozi uko bugenda buboneka abaturage bagenda bafashwa ese ku kibazo cy'abaryamira ibirago ndetse n'ibyatsi ibi byo yaba bivuga iki niba umuntu ari muzima akaba ashobora gukora akaba ashobora kwivugira ikibazo afite wowe nk'umunyamakuru uri kumufasha gutekereza gute Nyakubahwa Meya muvuga ko muri gahunda y'imibereho myiza y'umuturage habayeho gahunda ya dusasirane iyi gahunda yari igamije kugira ngo buri muturage wese azamurwe none kuba bangaba bakirara ku byatsi nuko iyo gahunda idari mu karere kumpamagaye nari mfite ibindi ndimo uzashaka umwanya tubiganireho neza ariko icyo nsorezaho mudufashe na usobanura abaturage no bagomba guhaguruka bagakora ibi babitangaje mu gihe urwego rw'iterambere mu Rwanda RDB rwatangaje ko kuva mu mwaka w'2008 kugeza magingo aya hamaze gutangwa asaga miliyari 7 z'amafaranga y'u Rwanda zigamije gutangwa mu mishinga igera muri 880 yafashije mu guhindura imibereho y'abaturiye amaparike hakibazwa icyo aba baturiye iparike birunga hahindutse ku mibereho yabo kikakuyobera BTN TV muri parike y'ibirunga ho mu karere ka Musanze mu majyaruguru y'u Rwanda Ndindahiro Valensi papi Nabaturage batuye mu kagari ka Nyaruvumu umurenge wa Rukiraho mu karere ka Ngoma bavuga ko bakomeje kugarizwa n'ikibazo cy'ubujura bw'amatungo n'imyaka cyane cyane bitoki bigaragara muri aka gace aho ababyiba babijyana mu masoko igikomeje kubatera impungenge bagasaba ko bafashwa hakongerwa ingufu mu gucunga umutekano kuko ibi byose bikorwa irondo rihari ariko bikarangira babasize iheruheru hari ubujura bw'ayo matungo rwose burahari ingurube barazitwiba ibitoki barabitwiba aho wasize igitoki cyawe ugasanga bakitemye bakijyanye imbaraga arazo reka zabaye ngo ni iboro igitoki cyitwa ntuze fia poyo z'imineke barazitwara cyane barabidutwara rwose ibyo bibwana by'ingurube hariya mu kiraro bakaza bagaterura bakajyana rwose nuba araharari muri gereza yakomotse hano Mvumba ariko si kavukire mu murenge wa Murama hano Mvumba yafatiwe hano mu kibaya hano ukurarira n'ukwirarira rwose arira rwose barabitwiba barabitwibye cyane babijyana mu masoko yagitemye ashonje wanamugirira n'impuhwe ukamubabarira rwose uti ese niyo nsaba hari ikibazo byari gutwara ariko ujye gucuruza sibwo singeso asanze hari iri nkoko n'ingurube koze ubu twatangiye gucika intege ntiwakurura inkoko ejo bundi bantwaye inkoko enye imbata eshatu bakirirwa mu gasima bahagazemo uburyo waba bwatumuza mukore bakabyara na kenshi ni urubyiruko twebe twakwifuza ni uko wenda abantu baba bameze gute babacogoza cyangwa se bakabashakira nk'ikintu bakora wenda bakaraba wenda ko bagabanya ubushomeri n'ubwo bujura byo mu kumenya byinshi kuri iki kibazo n'impamvu abaturage bakomeza kugaragaza ko babangamiwe ariko ntihagire igikorwa by'umwihariko ku murongo wa telefoni umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Rukira Buhiga Josue akaba yavuze ko iki kibazo bakizi ndetse bakaba baragifatiye ingamba zirimo no guhana aba bajura birara mu myaka n'amatungo by'abandi dore ko kuri ubu abenshi bamaze gushyikirizwa urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB bakaba bari gukurikiranwa kuri iki cyaha ikibazo cy'ubujura turakizi turakizi ariko twagifatiye ingamba hari n'abajura benshi twafashe bagiye bashyikirizwa RIB bafunze bari bariko bagize nabi ibyago barafatwa
kubera imbaraga twashize mu marondo barafashwe cyane nka 99% barafashwe bashikirizwa ribu barafunze nibwira ko atari ukubura akazi kuko akazi karahari ahubwo nirwaruziro kusanga rimwe na rimwe ruturuka mu yindi mirenge kimwe mu gikunze kugarukwaho na bamwe mu baturage kuri iki kibazo cy'ubujura n'igituma budacika ngo nuko mu gihe bafashe umujura bakamushyikiriza ubuyobozi cyane cyane bw'inzego z'ibanze bahita bamurekura mu gihe yakabaye ahanwa ku cyaha cy'ubujura aba yakoze bagasaba ko ibi byakosorwa Frigence Mwajanwa ya BTN TV mu kagari ka Nyaruvumu mu murenge wa Rukira ho mu karere ka Ngoma Aba baturage batuye muri uyu mudugudu wabikamba batabariza uyu mwana witwa Ganza nyuma yo gukubitwa na nyina amuziza ko yanyaye kuburiri aho yanyaye umwana akarenzaho imyenda ya nyina kugira ngo hatagaragara ngo byamenyekanye ubwo nyina yaragiye kureba imyambaro yo kwambara ayibuze asanga umwana yishe mu buriri aho yari yanyaye kuburira mu kubita ubwo bavuga ko uyu mwana ngo yakubiswe ku gikuta nkuko bigaragara ku mafoto kuko amashusho yakwirakwijwe ku mbuga nkoranyambaga agaragaza uyu mwana afite ibikomere mu maso mu cyumweru cyashize nibwo uwo mwana yabyutse ariko abyuka nyine icyo umva cyo nyina yamuhoye ngo nuko yari yanyaye haryamye uwo mwana niko guhita ngo afata imyenda ya nyina yorosa ngo aho yari aryamye kugira ngo asibanganye ngire ngo izo nkari noneho nyina yaje gushaka umwenda ngo ajya kungwa uwo mwana yaryamaga niko guhita ngo asanga imyenda ye yose yambaraga ngo iri kuburire bw'uwo mwana itwikiriye izo nkari Aba baturage bavuga ko nyuma y'ikubitwa ry'uyu mwana muri iryo joro ngo mu gitondo nyina yabyutse yigira mu mirimo asanzwe akora aho asanzwe akora imirimo ya VUP ndetse n'indi mirimo itandukanye yo gukura abaturage mu bukene bakavuga ko yagiye nta n'igikoma asigiye uyu mwana aho amashusho yakwirakwijwe ku mbuga nkoranyambaga bafotoye uyu mwana baciyeho yerekeje ku ishuri bakamubaza uko byagenze akabatekereza ibyo byose bavuga ko batabaje ubuyobozi bakabubwira uko byagenze nabwo bukaza gukora ibishoboka byose kugira ngo uyu mwana abe yatabarwa ku bufatanye n'abaturage aravuga kuti nyina niba ajya kumufunga kuko yakubise abana aba bana baregwa nande ko giye mu dugudu ntari bumwakirire ko nange afite abandi ndero ubwo nabuze kurubareza noneho ndavuga ngo dukwiriye gukusanya amafaranga mu butabazi bw'ibanze twe nk'abaturage nuko n'ubundi musanzwe mutubwira ni twubaka ibiro by'umudugudu tukayabaha cyangwa ni twubaka ibiro bya FPL tukayabaha n'ubundi twayakusanya twe nk'abaturage buri wese agakusanya igihumbi cyangwa bibiri uko yifite akayakusanya none uwo mwana tukamuha ubutabazi bw'ibanze nk'ababyeyi tugatabara uwo mwana kuko twamaze kubona ubugome bwa nyina uko bwakabaye bwose turabusuzuma turabubona turavuga uwo mwana tugomba kumutabara kuko aho ni Rwanda rw'ejo avugana na BTN TV ku murongo wa telefone umuyobozi w'umudugudu wabikamba Demetri ya Mwatereta yemereye BTN TV aya makuru avuga ko nabo batabajwe n'abaturage bababwira ko umwana yakubiswe bikomeye bakaza kuzana n'abakozi b'urwego rw'igihugu rushinzwe iperereza ribu hanyuma uyu mubyeyi akaganirizwa hagashaka ubufasha agajyana uyu mwana kwa muganga kugira ngo abe yakurikiranwa aho yavuze ko mu mpamvu uyu mubyeyi yabahaye byaturutse ngo kuba uyu mwana yaramusuzuguye nawe akanirwa gucunga umujinya we akaba turi giti gifite amashami akakimukubita mu isura kikamwangiza aho uyu mubyeyi yagiriwe inama y'uburyo agomba gukomeza kwita kuri aba bana ni urugendo bakoranye n'inshuti z'umuryango ubwo bamusuraga okay re bimaze kuba ngiye nahise njyana n'inshuti z'umuryango nzijyana yo kugira ngo turebe icyo kibazo cyabaye ndetse abo no kumugira inama ariko anatubwira ko umwana mu kumukubita ngo umwana yamukoshereje ngo mukubita igiti gifite ibishakwe by'umujinya ngo kumubyeyi ngo umwana we ntago amwanga Itegeko no 171 akarongo 2018 ryo kuwa 31 z'ukwa 8 2018 ryerekeye kurengera umwana mu ngingo yaryo ya 28 ivuga ku guhoza umwana ku nkeke cyangwa kumuha ibihano biremereye ivuga ko bitabangamiye ibihano birushijeho gukomera biteganywa n'andi mategeko umuntu wese uhoza umwana ku nkeke cyangwa umuha ibihano biremereye cyangwa bitesha agaciro harimo nibyo ku mubiri abakoze icyaha iyo bihamijwe n'urukiko ahanishwe igifungo kitari munsi y'imyaka 2 ariko kitarenze imyaka 3 ndetse ni buye amafaranga y'u Rwanda atari munsi y'200,000 ariko atarenze 300,000 y'u Rwanda ni inkuru ya Sekanyambo Jean Damascene n'imijwi rya Ibarushimwe biwikike ve Christian BTN TV mu karere ka Kamonyi ho mu majyepfo y'u Rwanda